بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. نستمر نشرح كتاب الأذكار والآداب لفضيلة الدكتور عبد المحسن بن محمد القاسم إمامه وخطيب المسجد النبوي الشريف. رقم إذا قصوان كتاب الأذكار والآداب كتاب فضيلة الدكتور عبد المحسن بن محمد القاسم أكبر إمام أو مسجدين وإمام صلى الله عليه وسلم. يقول المؤلف حفظه الله وما نتيجة الله كميزة مرين دي يرفزتي الاستخارة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كما يعلمنا الصورة من القرآن. يقول إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقل اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في عاجل أمري وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في عاجل أمري وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. قال ويسمي حاجته أو ويسمي في الدعاء الأمر الذي يستخير من أجله. رواه البخاري. حديث تجزه حديث الصمرية الاستخارة. ما معنى الاستخارة؟ أي طلب خير الأمرين. الاستخارة بمعنى طلب خير الأمرين. استخارة نيشي نوغو سبا الله سبحانه وتعالى كوغوهي تيرمو هكتيبي نو بجرى كوري بيبيري. استخارة نوغو سبا الله كوغوهي تيرمو هكتيبي نو بيبيري إتشيزة كروشة. خيري الأمرين نيتشيزة مبين بيبيري كيرو تيشيندي. أبا إسلام منشي باكونزي كتوبة زيكينو كيوزو Sheikh ni gute istikhari korwa ni gute umuntu asaba imana kwimuhitiramo niyo mpamvu iri somo ngira ngo turikurikire cyane twitonze. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu annahu qala hadith fakuri Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma Allah mwishimire we na papa we Abdullah. Jabir radiyallahu anhuma aratubwira ati كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كما يعلمنا الصورة من القرآن. أتنو ميمان محمد صلى الله عليه وسلم يجاقت كوي جيشا وسيمانا وجيشا ناما كوي جيشي ناما موري بوري كمه كويت كوي جيشا كي صورة زي القرآن يبي شبجا القرآن بسواني كو إنو محمد صلى الله عليه وسلم وبرجو يجيشي جاب صحابة استخارة نحبقى يبي جيشي نشوري مني yayibigishije nkuko wakwigisha umuntu Qur'an ntabwo wakwigisha umuntu Qur'an ngo umusubirishe muri imwe gusa yayibasubirishijemo kenshi kubera agaciro kayo. Jabir niyo mpamvu atubwira ati kana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna listikharata fil umuri kama yuallimuna assurata min alquran. Ati nwa imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yajaga twigisha kugisha inama imana muri buri kimwe nkuko yatwigishaga ibice bya Qur'an. Yaqul idha hamma ahadukum bil amri inwa imana sallallahu alayhi wa sallam ikabwira iti umwe muri mwe nagira ikintu kimuteje impagarara ikintu kiguteye stress ikintu ufitemo gushidikanya ikintu ushaka kujyamo ariko ukaba udatuje muri cyo falyarka rak'atayn min ghayri al fariidha ajya asarira ka ebyiri zitari itegeko za sunna bisanzwe raka ebyiri watawaje sarira ka ebyiri utore salam thumma liyaqul hanyuma asabe buno busabe aribwo buhe allahumma inni astakhiruka bi'ilmika ay allah mana nyagasani ndakugisha inama yuko wampitiramo ku bumenyi bwawe wa astaqdiruka biqudratik nana gusaba yuko wanshoboza ku mbaraga zawe mana وأسألك من فضلك العظيم نانا قصبيك وامهم ونقبير زاوزي هام بايشاني فإنك تقدر ولا أقدر مانا أرى شوويين جناجا شووي وتعلم ولا أعلم مانا أرازي كان جناجا شونزي وأنت علام الغيوب مانا نيغساني نويمو مني ويبجيهيشي نويمو مني ويترينغا كوبجيهيشي
ugakomeza uvuga gute Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri mana mukuri nibuzi uko iki kintu ngiye kujyamo tuvuge ngo umuntu agiye gushaka umukobwa ugiye muri business mana nibuzi uko iki kintu ngiye kujyamo khayrun li ari kiza kuri ngiyewe fi dini yaba ari ku dini yanje wa maashi nubuzima bwanje mbamo hakwisi wa aqibati amri no kuherezo ryanje faqdurhu li mana ndagusaba yuko wakingenera wayassirhu li unanyorohereze mu kukima thumma barik li fihi unakime mimi migisha wa in kunta ta'lamu mana ni unazi yuko anna hadha al-amra kwiki kintu ngiyemo sharru li ari kibi kuri nge fi dini ya bari mu dini ryanje we wa maashi no mu buzima mba mu bwawe imunsi wa aqibati amri nejo hanje hazaza fasrifhu anni kinshire kure wasrifni anhu nanje unshire kure yacyo fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li alkhayra haythu kana mana unanje nirikiza kukirushaho cyaba kiriho kinzanire ثم أرضني به وفي رواية ثم أرضني به icyo kizunzanira kintu ngenera ukimpemye byishimo ya rab qala wayusammi hajata hanyuma kavuga icyo uri gusaba imana icyaricyo niba ari urushako mana uyu mukobwa ngiye kubana nawe ndagusaba yuko niba ari mwiza kuri ngiyewe nibyo rero uvuga muri bura busabe niba nawe umukobwa ufite umuhungu ushaka kukurongora mana niba uyu mugaba ni mwiza kuri nge biriya twavuze nibyo ugenda wuzuzama icyo uri gusaba niba ari business kwayivuga icyo ushaka cyose muri make istikhara no gusaba Allah subhanahu wa ta'ala kwa guhitiramo hagati y'ibintu bingahe bibiri ushaka ari umusoroje kukurongora ukagisha imana inama ukagisha imana inama niba ari mwiza kuri wowe yaba ari ku dini ashaka ari ari mwiza ku idini ariko mu buzima busanzwe wapi ari fake n'umukobwa kandi birashoboka Nyuma mvugira Imana ati niba ari mwiza kuri nge ku idini no mu buzima busanzwe nejo heza hanjye hazaza mana mungenere kandi umpe mu nimigisha kuri we ku Imana ishaka kumuguha ariko nta migisha iguhayemo hanyuma ni nayo mvuga ati niba ari namubi ku idini yanjye cyangwa ku buzima bwanjye cyangwa ejo hanjye hazaza nshira kureye ubwi Imana ngo nshira kureye ukarekera gusa ashaka kuza ari uguhiga higana naho uri niyo mvuga ati nshira kureye nawe umunshire kure w'umujyane kure nanjye unshire kureye hanyuma noneho nanone Imana ishaka kubikora gutyo ukazasigara gusura ukabura umugabo cyangwa se ukabura umugore ni nayo mvuga ati Imana unamitireme icyiza kurusha ryo unzanira uburo n'ubusabe bwa istikhara abayisilamu umuyisilamu ubundi akize akakanye hari ibibazo abari gukurikira rino somo bahita bibaza shekhe ese ntago byabyemeye kwisoma mu kinyarwanda mwayize wahize mu cyarabu wabiki kwa abantu bafata indirimbo di guki mudafata nizi dua muzige niba mtume sallallahu alaihi wasallam yarayigishaga abasahaba nkuko abigisha Qur'an kubera cyo udashaka kwiga kandi ari we ufite akamaro mujye mwiga idini baisilamu harundi wibaza ngo none se shekhe ubwo busabe wabusoma nyuma yo gusara izarake byiri cyangwa muri zarake byiri biremewe byombi waba uri gusaruka kagera kuri sujudu kabusabiramo waba umaze gusaruka bona kubusoma byose ntacyakirimo harundi ushobora kwibaza ngo none se shekhe igihe ntarayifata kandi wenda biri emergency byihutirwa cyane ko nyikoresha ntabwo nayisoma mu kinyarwanda nta kibazo rwose idha daqa al-amru ittasa'a incamake istikhara ni iki mana ni ibiki kintu ngiyemo ukakivuga icyari cyo ari kiza kuri nge mu dini yanjye no mu buzima busanzwe nejo hanjye hazaza niba ari kiza kuri nge kimpe uname imigisha niba ari nakibi kuri ngewe kinshire kure nanyu ushire kure yacyo unampitireme ikindi kiza kicyurusha iyo ni incamake istikhara umuntu ashobora kuba yakwifashisha igihe ataramenya biriya byinshi idwa rero istikhara ni ihe Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم فانك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغيوب اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر يجزانو يتفوقي شو كينو يكوفوقي شاريكو خير لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه
وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفني عنه واصرفني فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. أقول أبو سعيد قاتي بقى استخارة. ikindi kibazo abayisilamu bahita bibaza none se shekhu ubu busabe umuntu yabusoma rimwe ihe nk'ukwezi kose ntabwo istikhara umuntu ayikora rimwe buri munsi soma sarira kebyiri ugishimana inama sarira kebyiri ugishimana inama wihe nk'ukwezi kose. ikindi kibazo abayisilamu bahita bibaza ngo none se shekhu ni gute namenya igisubiza imana yampaye nicyo umutima wawe uri kwiyumvamo. Iyo ari urushaka umuntu uri gukorera iyi istikhara ukumva umutima ntutuje kuri we ukajya ubona hari ibibi gusa mwirirwamo mushwana jya umenya ko ari cyo gisubiza Imana iri kuguha. Aha wal ithmu ma haka fi nafsik watardada fi sadr muri hadith. Iki nari kibi mu mutima wawe uracyumva n'iki nari cyiza umutima uratuza kuri cyo umutima uratuza kuri cyo. Istikhara rero umutima ni uguha igisubizo uko wiyumva burukuyikora ukamara ukwezi uyikora amezi abiri amezi atatu wallahi bigeraho Imana ikaguha igisubizo. Niyo hari umwe ashaka kubana ukabona birapfuye ubwo nyine nicyo gisubiza Imana ibiguhaye cyawe washakaga. Niyo ubonye mubanye umaze ukwezi kose usaba Allah subhanahu wa ta'ala bayaguhitiyemo. Hanyuma ikindi kintu ni inama ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Hafid rahmatullahi alayhi yagiriye abana inama. Istikhara no kugisha Imana inama. Iyo umaze no kugisha Imana inama nta nubwo ari nabi bikugisha abana inama nabyo birakenerwa. Yari kurushako ukaba wabaririza wa muntu cyane cyane ku bantu bo muri karitsiye ye nibo bamuzi kurusha. Hari abantu bajya babeshwa no kubona ngo umuntu ajya mu musigiti gusara abantu bose mu musigiti ni abayisilamu ushaka kumenya ukuri k'umuntu umushakiraho ataha iwe kugisha inama abantu babizerwa ubona kandi bakuru ntabwo ari buri wese ko ari n'uwaharabika umuntu hari n'uwaharabika umuntu. Hanyuma ikindi kindi ni kugisha abantu inama mbese nacyo turakivuze kugisha Imana inama nicyo cya mbere hanyuma ukagisha abantu inama hanyuma ukanzura fa idha azamta fatawakkal ala Allah ni wanzura jya wiringira Imana ukomeze wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.